Mwese muhawe ikaze kuri X Menya. Ubu noneho tugiye kubagezaho urubuga cyangwa se application ihita iguhereza amadolari 10 ukimara kwiyandikisha. Gusa ariko iyi promosiyo izarangira ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9. Bivuze ko rero niba wowe utariyandikisha uri kureba iyi video, uranyurikira muri description uraza kureba link twabashyiriyemo, noneho uze guhita wiyandikisha. Uti rero ikorite. Iyi application yitwa SuperX. SuperX ni nshyashya kuko yaje ejo bundi mu kwezi kwa gatanu, nayo ikora ubucuruzi bujyanye n'ama cryptocurrency cyangwa se amafaranga yo mu buryo bw'ikoranabuhanga tuzi wenda dusanzwe mumenyere nka za Bitcoin, hakaza ama Ethereum, hakaza ama FTT, za Trust Wallet murazizi, ama BNB n'andi menshi cyane abarirwa mu binyejana cyangwa se mu myagiyumbu, kuko kuri uyu mubumbu ngo amaze kugeraho ama digital currencies cyangwa se ama cryptocurrencies menshi. Wakibaza uti ni ukubera iki bari gutanga aya madolari 10? Dusubiye inyuma gatoya, turasanga n'andi ma platform nayo y'ubucuruzi yacuruza nyine ama cryptocurrencies, wenda yabanje urugero ni nka Binance niyo murayizi. Ikiza bwa mbere nayo iyo wiyandikisha gahita biguhereza ama BNB, kuko nyine niyo coin kuri ya Binance bakoresha. Trust Wallet nayo coin yayo ni Trust Wallet, nayo niko byagendaga atangaga ay'ubuntu. Hari n'indi wallet nayo yitwa FTX, ifite coin yitwa FTT, nayo niko byagendaga nyine yaguherezaga ama coin y'ubuntu. Iyi nayo rero mu rwego rwo kwamamaza bari kugenda batanga buri madolari 10 cyangwa se ama ET. Iri ET nyine ni coin ikoreshwa kuri urubuga. ET mu magambo arambuye ni ecological coin, kuri buri muntu wese ufungura account kuri uru rubuga nta kindi kintu asabwe kuba yakora. Wowe rero niba nawe ushaka kubona aya ma coin 10 azavunjwa rwose ku itariki ya 30 azatangira, abambere bazahita batangira kubikuza, uragenda muri description urahita ubona link twabashyiriyemo, wikandeho noneho wiyandikishe. Mu kanya turaza tureba uko ushobora kwiyandikisha kuri uru rubuga mu buryo bworoshye. Nibutsa ko rwose nukoresha link twaguye muri description urahita ubona amadolari yawe 10. Urahita ugera muri uyu mwanya rero aho ushyiramo email yawe ikora nyine kuko baza kukurizaho verification code, ndetse ugashyiraho na password yawe. Ushobora no gukoresha mobile cyangwa se nimero yawe, gusa ariko mu Rwanda nabonye code yawe ntayo. Hanyuma uhite uverify ako kantu ukaringanize neza nako baba baguhaye, noneho urahita woherezwa code security verification code aho ujya muri email yawe Gmail, noneho ukareba code waba bakoresheje ukayikopia murayibona, hanyuma ukagaruka ukongera ukayishyiramo. Numara gukopia iyo code rero urahita ugaruka nyine kuri website wafungurizaga account, noneho uyipestingemo, hanyuma YouTube utanga nyine ube uriyandikishije. Bitewe nuko iyi application rero cyangwa se SuperX ikoresherezwa nyine kuri iyi application, gusa uba wayidownloadinze cyangwa se wayimanuye. Niyo mpamvu ukimara kwiyandikisha bahita bakwereka uburyo wahita uyidownloadinga uciye kuri Google Play cyangwa se Android APK. Uhita ubibona kuri ujya kuri Google Play imeze gutya, nkuko uri kubibona nyine uyidownloadinga, noneho uhite uyifungura. Ndaje mpita nkwereka mu kanya ko uhita ubigenza, noneho ugahita ubona aya mafaranga yawe. Gusa ukimara kwiyandikisha n'undi amafaranga yo rwose amadolari 10 uba wayabonye. Reka noneho dufungure application yacu turebe. Tukibura ko tuyifite turayifungura, noneho hejuru handitse login or register buriho dukanda, noneho dushyiremo aho ngaho nyine ni normal login bisanzwe, dushyiremo email n'ubundi tuba twakoresheje twiyandikisha, ndetse na password dufite dukanda login. Dutegereje intelligent verification ize ni kakantu n'ubundi dushyira mu mwanya wakunyere kugira ngo bagenzure ese ni umuntu ntago ari robo. Urakaringaniza neza gutyo rwose uhite urekuza kuri ako kantu uri kugatwariza, noneho utegereze. Murabona ko duhise tugera muri application yacu, aho dushobora gukora ibintu byinshi bigiye binyuranye tugiye kureba nabyo uko bikora. Kuri SuperX yacu nituzano kuri wallet turahita tubona amafaranga dufite na ma Bitcoin. Wabibara nyine mu ma Bitcoin ni uduce duke cyane, gusa aho hasanditse spot murabona ko bingana n'amadolari 99.99, ni hafi 10 nyine kuko buri kanya biba bihindagurika. Murabizi abacuruza wenda cyangwa se bigeze kubikora barabyumva. Aya madolari rero ntatwigeze dushyiraho, ahubwo ni ayandi buri muntu wese akenerwa akiyandikisha kuri iyi application. Nkuko mubibona rero hasigaye umunsi umwe gusa ngo iri coin rya ET rijye ku isoko nyine, noneho ku buryo tuzongera kubitangira ubuntu, kandi biragaragara ko agaciro kandi bizahita rizamuka nyine bitewe n'uko abantu benshi baba barishaka. Gusa hari n'ubundi buryo ushobora gukoresha ukabona amafaranga kuri iyi
platform ya Super X ahujya ku gace ka airdrop base nkuko mwabibonye aha murabona aho bari amatask agiye atandukanye nk'iya mbere yo guhanga account tubona amadolari 10 yo twayirangije ari kubakurikirana kuri Twitter harayo ubona amadolari ama ET 2 hari kuba joininga kuri group yabo ya Telegram naho ukabakurikirana nibindi byinshi ku inviting aho utumira umuntu muri Feroz nawe agahita abuhabwa ama ET cyangwa amadolari 10 ndetse nawe wamutumiye akabiriyo uhabwa ubu rero ni bimwe mu bundi buryo ushobora kubona ama ET cyangwa se ari mafaranga mu buryo bworoshye cyane kuri iyi platform bitagusabye wenda gutradinga cyangwa se gucururizaho nyine mu gihe ushobora kuba nta n'ubumenyi buhambaye ubifiteho cyangwa se wenda utanabishaka ukiye rero kuri aka gace ka airdrop uza guhita ubona nyine nugeraho uraza kuba wakora ibyo byose tumaze kukubwira aha rero nawe niba ushaka kuzajya ubona aya madolari 10 buri ko utumiye umuntu nawe bagahita bayamuhereza nyine uraza hano ubundi urahitukana kuri referrals nkuko uhita ubibona noneho ube wakopia link yawe urayibona hasi uhitukana kuri ako kantu ko hirya ka copy murabona ko yabaye copied successful ushobora kugana kuri invitation poster noneho ukaba wayisharing cyangwa se wayisangiza ku mbuga zitandukanye WhatsApp, Facebook n'ahandi hose ushobora nyine kuba wabona abo bantu bashobora kujoininga bakandikisha bakoresheje link yawe ugahita uhabwa ariya amadolari 10 cyangwa se ama ET ayirikoni ikoreshwa kuri Super nkuko twabibabwiye urakana banditse referrals hanyuma ushobora no kugenda ubona komisiyo ku muntu watumiye ugacuje muri spot market mu buryo bw'ijana ndetse na futures market 10%. Nyamuneka ukina n'amafaranga akoresha link twaguye nawe ubone aya madolari 10. Super X ni platform nshya ijyanye n'ubucuruzi bukorerwa kuri internet ariko mu buryo bugezweho mu bijyanye n'amafaranga nyine y'ikoranabuhanga cryptocurrencies aha kandi banagira ibyitwa spot market ababizi nyine ubwo muraza kubyumva neza bakagira futures market ndetse no guhererekanya cyaze kuvunja amafaranga forex market ndetse na stock exchange ukaba kohereza ndetse ukanakira amafaranga kubika ibintu by'agaciro muri ubu buryo buri digitale mu buryo buri cryptocurrency hitabwa ku mutekano wawe ndetse no kurinda amakuru kuri urubuga niba rero utari yandikisha riba link twagusigiye muri description maze uyikandeho iyo link ubundi uyandikishe muri bwa buryo nyine twabonye nibutsa ko ku itariki 13 z'ukwezi kwa 9 nejo aribwo iri faranga nyine ET rizajya hanze rikajya ku mugaragaro rigahabwa agaciro noneho abari bonye bose bakaba bashobora kuba bari bikuza cyangwa se bakarigurisha ku masoko agiye atandukanye ya online ni nako kandi nari makoyi nagiye atandukanye yagiye yose atangira muri ubu buryo gushishikariza rero gukora subscribe kuri YouTube channel yitwa Xmenya kugira ngo ujye ubona ibiganiro nk'ibi bidasanzwe bikwigishwa wabyaza umusaruro internet n'imbuga nkoranyambaga mugi bayi mufite ikindi kibazo cyari cyo cyose rero mwatwandikira muri comment cyangwa se mukatwandikira kuri numero yacu ya WhatsApp ariyo 0788033466 mwari kumwe na Mr. Buddha Imani bahezagirira.